Ndabasuhuje kandi mbaha ikaze, bakunzi ba Hand of God. Uti mbaha ikaze hehe? Mbaha ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi, bakunzi ba Hand of God. Ikiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe inzira zo kwiyitaho no kwiyubaka mu mutima. Uti nizere akose? Reka mbereke rero ukuntu tugiye kubigenza. Reka noneho tubyorohe, turebere hamwe izi nzira umuntu yikomereza. Aho ujya hose twikomereze kabisa. Inzira ya mbere: gabanya igihe umara kuri telefone. Ibi bizagufasha kwiyitaho mu mutima wawe, kuko umwanya munini abantu bawutakaza kuri telefone, ariko nutawutakazaho bizagufasha kabisa. Inzira ya kabiri: gufata umwanya wo gutekereza no gutuza. Ababizi neza babyita meditasiyo. Gerageza ukore ka meditasiyo kabisa, bizagufasha kwiyitaho mu mutima wawe. Inzira ya gatatu: jya wiyuhagira amazi akonje. Bavuga ko amazi akonje afasha kabisa. Nanjye ndayiyuhagira, ngatamo kamwe nkahita nza nkabatamo utugani. Inzira ya kane: jya ukora imyitozo ngororamubiri. Nanjye ndayikora rwose, namwe mujye muyikora. Inzira ya gatanu: jya usukura aho uba n'aho ukorera. Isuku niyo ya mbere iturange kabisa. Iyo ni inzira ya gatanu. Inzira ya gatandatu: jya umara igihe n'abantu bagufasha kwiyumva neza kandi bagutera imbaraga nziza. Nibyo, marana igihe n'abantu nk'abo ngabo, kuko bizagufasha kugira ngo wiyiteho umutima wawe. Bazakuha ibitekerezo byiza, inama ku buzima bwawe n'ibindi nk'ibyo. Inzira ya karindwi: jya ugenda urugendo rurerure cyangwa se wiruke. Mu kimwe hitamo, ugenda urugendo rurerure cyangwa se wiruke, hitamo kimwe kabisa. Inzira ya munani: jya ukora yoga. Yoga ni iki? Yoga ni kwa kuntu abantu bakora ibintu bijya kumera nk'imyitozo ngororamubiri. Ntabwo mbizi neza, ariko n'ibindi. Inzira ya cyenda: jya usoma ibitabo kandi ushushanye, ushake n'ibihangano. Nibyo, soma ibitabo, burya ubumenyi bwihishe mu bitabo. Abanyafurika bajya babaserereza ngo ntabwo basoma, ariko wowe jya usoma kabisa, nibyo nagushishikariza. Ibyo yari inzira ya cyenda. Inzira ya 10: jya ubyuka kare. Nibyo, byuka kare bizagufasha. Inzira ya 11 iragira iti: jya uhumeka neza kandi byimbitse, jya ahantu hari umwuka mwiza. Inzira ya 12, ari nayo ya nyuma twabateguriye hano kuri Hand of God, iragira iti: reka kumva umuziki ugutera agahinda, umva umuziki ugutera ibyishimo. Izo zikaba rero zari inzira 12 hano kuri Hand of God twari twabateguriye. Ibaze kugezagaho nitwa Rusi. Mukomeze mukore subscribe, ntimukabibagirwe kabisa. Murakoze.